Iri ni isomo. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe amoko y'ibisigo nyabami. Ni ibisigo nyabami, murabizi, mbere y'uko u Rwanda rugira icyitwa guverinoma cyangwa se buriya buyobozi buba bushyirwaho n'abaturage, abaturage bakitorera abaperezida akaba aribo babayobora. U Rwanda rwagize icyo bita abami. Abo bami rero hari ibisigo cyangwa se mbega hari ibisigo byabasingizaga, bigasingiza ingoma zabo ndetse n'ibyo bakoraga. Mbega ni ukuvuga ngo rero ubundi amoko y'ibisigo bigabanyijemo amoko, ibisigo nyabami bigabanyijemo amoko ane. Ku mwanya wa mbere turahasanga ibisigo byitwa ikobyo cyangwa se ikungu. Ku mwanya wa kabiri turahasanga ibyanzu, gatatu dusanga ari impakanizi, kane hari ikiyongeyeho aricyo cya kane cyo bita imberabyombi. Ibyo bisigo rero nibyo tugiye gusobanura mu magambo make kugira ngo byumvikane neza kurushaho. Nk'uko twabivuze haruguru, ku mwanya wa mbere ku ikobyo cyangwa se ikungu, turagerageza kugenda dutanga n'ingero kugira ngo byumvikane neza, n'ingoma ibyo bisigo biba byaragiye muri izo ngero byagiye bikorwa bikanaturwa n'abami bari kuri iyo ngoma. Ni ukuvuga ngo ikungu cyangwa se ikobyo ni igisigo kigiye umujyo umwe, ariko nubwo kigiye umujyo umwe ntabwo kigira inyikirizo igenda itandukanya ibika cyangwa se itandukanya imivugo. Ni ukuvuga ngo ni igisigo kimwe gihurutuye mu mujyo umwe ariko kidafite ibika, mbega kitagabanyijemo ibika. Ku ikobyo cyangwa se ikungu turahasanga ingero ebyiri. Urugero rwa mbere turaza gusanga ari "None Imana itumije abeshi". "None Imana itumije abeshi", icyo gisigo ni icya Mutsinzi, yagituye. Ubundi ibisigo babituraga abami bari ku ngoma. Iki ngiki yagituye umwami witwa Kigeli wa kane Rwabugiri. Urundi rugero kuri kino gisigo cy'ikobyo cyangwa se kuri bino bisigo by'ikungu turahasanga "Ume icyanzu". "Ume icyanzu" ni igisigo cya Gahuriro, yagituye Mutara wa gatatu Rudahigwa. Ibyo ni ibintu biri kumvikana. Reka tujye ku mwanya wa kabiri cyangwa se ku bisigo byitwa ibyanzu, turebe ibyo ari byo. Ubundi ibisigo byitwa ibyanzu ni ibisigo bifite ibika, bigabanyijemo ibika cyangwa se imifungo. Iyo mifungo igenda itandukanywa n'inyikirizo, iyo nyikirizo akaba ariyo yitwa icyanzu cyangwa se ibyanzu. Ni nayo mpamvu ni naho izina ryakomotse. Ibika, ni ukuvuga ngo ibika biba bigize icyo gisigo ni ibyanzu, bahita bakomoraho ko igisigo cyitwa icyanzu. Ibyo nubwo bifite ibika ariko ntabwo bikurikiranya ingoma z'abami uko zagiye zikurikirana, ntabwo mbega ibyo bika bikurikiranya ingoma z'abo bami, kandi akenshi nta nubwo abo bami bagenda bavugwamo, ntabwo bavugwamo. Wenda nk'urugero turaza gusanga hari igisigo cyitwa "Naje kubara inkuru", ni icya Sekarama ka Mumba, yagituye Kigeli wa kane Rwabugiri. Ni ukuvuga ngo ahangaha iyo bavuze ngo igisigo ni "Naje kubara inkuru", giturwa Kigeli wa kane Rwabugiri, uvuga ngo Kigeli wa kane Rwabugiri niwe wari uri ku ngoma. Ubundi igisigo cyaturwaga umwami wari uri ku ngoma. Ikindi gisigo ahangaha twatangaho nk'urugero ku byanzu ni nka "Ndi intumwa y'abami", ni icyangorane. "Ndi intumwa y'abami". Wenda aho reka tuhave kugira ngo byumvikane, reka tujye ku mpakanizi. Impakanizi zo rero cyangwa se ibi bisigo byitwa ibisigo by'impakanizi ni bya bisigo birondora amateka y'abami uko bagiye bakurikirana ku ngoma. Ni ukuvuga ngo bigenda bivuga ati uyu yarabanje, uyu yakurikiraho, mbega bivuga n'amateka uko mbega bagiye basimburana ku ngoma. Ibi bisigo by'impakanizi biba bifite icyitwa intangiriro. Ni ukuvuga ngo nabyo biba bigabanyijemo ibika, ariko bikagira intangiriro, bikagira igihimba, hakagenda hazamo inyikirizo ariyo y'impakanizi, niyo mpamvu byitwa n'impakanizi. Noneho. Ni ukuvuga ngo inyikirizo yabyo aba ari imakanizi. Ibi bisigo bigira intangiriro, igihimba, hakazamo n'inyikirizo y'imakanizi, noneho bikagira n'umusayuko cyangwa se umwanzuro cyangwa se umusozo. Wenda nk'urugero twatangaho ni nk'igisigo cyitwa Ukwibyara. Ni igisigo cya Nyakayonga ka Musare, yagituye Mutara wa II Rwogera. Ukwibyara ni icya Nyakayonga ka Musare, agitura uwitwa Mutara wa II Rwogera. Urundi rugero wenda twavuga Ruhanga rutsindiye igihugu. Ruhanga rutsindiye igihugu, iki ni igisigo cya Karera, yagituye Mutara wa III Rudahigwa. Haruguru tubonye Mutara wa II Rwogera, hasi kuri Ruhanga rutsindiye igihugu ni icya Karera, yagituye Mutara wa III Rudahigwa. Wenda icyo nacyo reka tukiveho, tujye ku cya nyuma, ndabona n'igihe kiri kwihuta. Icya kane, ibisigo by'imberabyombi. Ni ukuvuga ngo imberabyombi, ibi ni ibisigo ushobora gusanga bigaragaramo ibirango cyangwa se uturango tunyuranye tw'ibi bisigo tumaze kubona haruguru, yaba ikungu cyangwa se ikobyo, ibyanzu cyangwa se imakanizi. Utwo turango twose ushobora kudusanga hano muri iki gisigo, muri ubu bwoko bw'ibisigo bita imberabyombi. Ni ukuvuga ngo imberabyombi mbega iragenda igakusanya uturango twose twa biriya bisigo tumaze kubona haruguru bitatu. Ibi bisigo, ni ukuvuga ngo ibi bisigo mbega twabyita nk'aho ari bya bisigo biba bigiye bikubiyemo amakuru amwe n'amwe tugenda dusanga muri biriya tumaze kubona, ari byo ikobyo cyangwa se ikungu, ibyanzu n'imakanizi. Ni ukuvuga ngo ibi bisigo by'imberabyombi ntabwo bigira amategeko ahamye cyangwa se amategeko ndakuka, ntabwo biyagira.